Muhawe ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi hamwe na Olivier. Uyu munsi rero ikiganiro cyacu kigiye kwibanda ku binini bibuza gusama. Akenshi tumaze kubimenyera, ibi binini ni bya bindi umuntu akoresha igihe aramutse akoze imibonano mpuzabitsina idakingiye ariko akaba adashaka gusama cyangwa se akaba atitegura gusama muri we, rero akaba yakoresha ibi binini bibuza gusama. Ibi binini rero nibyo twita emergency contraceptive pills. Nk'uko mubyumva, ni bya binini dukoresha mu gihe cya emergency. Tuvuge ukoze imibonano mpuzabitsina idakingiye kandi ufite amahirwe menshi yo gusama, rero ukaba wahitamo gukoresha ibi binini, cyangwa se ugasanga wahisemo uburyo bwo gukoresha kugira ngo udasama. Urugero, wahisemo kondom, ya kondom mu gihe uri kuyikoresha irangiritse, rero mu gihe ukeka ko ushobora kuba wasama, aba ari byiza cyangwa se aba ari ngombwa ko ukoresha ibi binini kugira ngo wirinde inda zitateganijwe. Rero muhawe ikaze muri kiganiro, aho tugiye kureba byinshi kuri ibi binini ndetse dukoreho amakuru y'ibihuha, kuko usanga abantu benshi cyane cyane urubyiruko rukunda kubikoresha ruvuga ko ibi binini bishobora kuba byatera ubugumba ku muntu ubikoresheje igihe kinini. Ugasanga bavuga ko ibi binini uko ugenda ubikoresha cyangwa se uko umaze igihe kinini ubikoresha bikugabanyiriza amahirwe yo gusama, cyangwa se ugasanga bavuga ko hari umuntu ukoresha ibi binini bikarangira asamye, ndetse abandi bakavuga ko iyo ubikoresheje utongera kubona imihango nk'ibisanzwe, cyangwa se ugasanga bavuga ko n'ubundi ibi binini mu buzima busanzwe bidakora, kuko n'ubundi usanga hari n'ababikoresha mu buryo butari bwo ugasanga birangiye basamye. Rero iki kiganiro twabateguriye tugiye kwigiramo byinshi ndetse dushire n'umucyo cyangwa se amakuru ya nyayo ku bijyanye n'ibi binini, kugira ngo n'uzabikoresha cyangwa se n'uteganya kuzabikoresha azabikoreshe azi uko babikoresha, ndetse abikoreshe no mu gihe cya nyacyo kugira ngo agere kuri bya bindi yiyemeje, ni ukuvuga yirinde gusama inda atateguye. Ibi binini rero bikoreshwa mu buryo bwa emergency cyangwa se zino emergency contraceptive pills zemewe na WHO, World Health Organization, ni ukuvuga ni cya kigo gishinzwe ubuzima ku isi. Iki kigo rero cyemeye bino binini bikoreshwa nka emergency ko byajya ku rutonde rw'ibinini bibuza gusama cyangwa se ibinini bikoreshwa mu kuboneza urubyaro. Rero ibi binini no mu Rwanda birakoreshwa, biboneka mu mafarumasi, biboneka kwa muganga ndetse no mu bindi bigo bifasha urubyiruko, aho usanga ibi binini akenshi tubizi ku izina rya mikorojeni, abandi bakabyita Revonox. Rero bagenda babyita amazina bitewe n'agace runaka. Ni ukuvuga ko ibi binini biremewe, ushaka kugenda muganga akabikwandikira, cyangwa se nawe ugahitamo kubikoresha ukabigura na prescription, cyangwa se ukabigura muganga atari uko yabikwandikiye. Rero ibi binini biri available ku mafarumasi ndetse no mu bitaro muri rusange. Mu rwego rero rwo kwirinda inda zitateganijwe cyane cyane mu bangavu ndetse no mu rubyiruko, turashishikarizwa kwifata, ndetse igihe kwifata byatunaniye tukaba twahitamo nk'uburyo bwo kuboneza urubyaro cyangwa se uburyo bwo kwirinda, tukaba twakoresha nk'agakingirizo igihe tubyibutse cyangwa se igihe tubishoboye, kuko usanga abantu benshi iyo bagiye cyangwa se bagiye kwishora mu mibonano mpuzabitsina usanga batibuka gukoresha agakingirizo. Igihe batabyibutse rero ugasanga arangize gukora imibonano mpuzabitsina, nyuma yibutse ko ashobora kuba yagira amahirwe yo gusama cyangwa se agatwara inda atateguye, ugasanga yiyambaje bino binini cyangwa se akoresheje bino binini bibuza gusama cyangwa se akoresheje zino pills. Rero ugasanga n'igihe agiye kuzikoresha ugasanga azikoresheje mu gihe zitagikenewe, ugasanga azikoresheje nka nyuma y'iminsi 4 cyangwa se nyuma y'iminsi 5 akoze ya mibonano mpuzabitsina idakingiye. Rero ndagira ngo tubyige tubisobanukirwe, kuko impamvu abajeni bavuga ko izi pills zidakora nuko akenshi usanga akoresheje ibi binini ubwabyo bitagifite icyo biri bumumarire, ugasanga abikoresheje igihe cyarenze. Rero ni ngombwa ko n'igihe ugiye gukoresha ibyo binini, kuko nabyo ubwabyo biragurwa, kugira ngo ya mafaranga yawe adapfa ubusa, byibuze bikoreshe uzi ko biri bukugirire akamaro. Niyo mpamvu tugiye kubyiga tukabisobanukirwa, kugira ngo ujye umenya ngo ndakoresha iki kinini ryari, cyangwa se iki kinini ninkoresha kirangira umumaro mu gihe kingana gute.
Aho ngaho rero niyo mpamvu tugiye kubasobanurira ukuntu ibi binini bikora, tukibukiranya ko ibi binini biri mu bwoko bibiri. Hari ibinini bikora mu masaha 72 cyangwa se mu minsi 3, hakaba n'ibinini bikora mu masaha 120 cyangwa se mu gihe cy'iminsi 5. Rero ibyo tumenyeye, ibyo tugura bidasabye ko muganga abitwandikira, ni ibinini bya Revonox bikora mu masaha 72 cyangwa se bikora mu minsi 3. Ni ukuvuga nyuma y'ayo masaha 72 ibi binini nta kintu byadufasha, kuko baravuga ngo beta kubikoresha hakiri kare kurusha uko wabikoresha nta kintu biri kukumarire cyangwa se amasaha yamaze kuba menshi. Impamvu kubikoresha mbere ari byo bitanga umusaruro kurusha uko utinda kubikoresha, impamvu ni uko burya iyi Revonox ikora cyangwa se uburyo ikoramo ari ugutinza ovulation cyangwa se ari ugutuma intangangore cyangwa se yagira ritinda kurekurwa. Rero iyo ubikoresheje nyuma n'ubundi usanga ya ovulation yabaye, ugasanga cya kinini nta kintu kikumariye. Aho ngaho icyo turibukiranya nuko ibi binini bya Revonox nabyo biboneka mu bwoko bubiri. Hari igihe usanga iyi Revonox igizwe n'ikinini kimwe cyangwa se ugasanga iyi Revonox igizwe n'ibinini bibiri. Rero byose ni umuti umwe, kuko ubundi Revonox igizwe n'amagarama 1.5, ni ukuvuga ni miligrama 1.5. Ushobora kuziyisanga mu kinini kimwe, kuko hari aho usanga Revonox nk'uko tubisobanuye igizwe n'ikinini kimwe, ugasanga cya kinini kimwe kigizwe n'amagarama 1.5, cyangwa se ugasanga Revonox igizwe n'ibinini bibiri, ugasanga ikinini kimwe kigizwe n'amagarama 0.15 ndetse n'ikindi kinini kigizwe n'amagarama 0.15. urumva aba ari ikinini kimwe. Nuko hamwe baba bashatse kubigira doze ebyiri, ahandi bakabigira doze imwe. Rero iki kinini cya Revonox cyangwa se iyi emergency pill bisaba kugikoresha byibuze, ushobora ibyiza kugikoresha mbere yuko ukora imibonano mpuzabitsina, cyangwa se ukagikoresha nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye, ariko ukagikoresha bavuga ngo as soon as possible. Ni ukuvuga ni byiza ko ugikoresha ukimara gukora ya mibonano mpuzabitsina, ntutegereze ko ya masaha 72 agera. Ibi binini rero ugukora kwabyo cyangwa se effectiveness yayo igenda igabanuka bitewe nuko igihe gihita. Niyo mpamvu burya badushishikariza kugikoresha ako kanya ukimara gukora imibonano mpuzabitsina. Reka duhere rero kuri kino kinini kimwe cyangwa se ino doze ibigizwe n'amagarama 1.5 cyangwa se cya kinini dusanga ari kimwe cyonyine. Dushishikarizwa kugikoresha nk'uko turi kubivuga kenshi, dushishikarizwa kugikoresha tukimara gukora imibonano mpuzabitsina. Rero iki ngiki cyo kigizwe n'ibinini bibiri, ubundi badushishikariza cyangwa se batubwira ko iyo uriye ikinini kimwe, tuvuge uriye ikinini kimwe kuri iyi saha, urabara andi masaha 12 ubone gufata doze ya kabiri kugira ngo wuzuze ya doze. Rero igihe uguze cya kinini ugasanga kigizwe n'utunini tubiri, ukanywaho kamwe akandi ukanga kukanywa, urumva ko unyweye doze iri hasi, ntago byatuma cyangwa se ntago byatuma ugera kuri ya ntego yemeje yo kudatwita inda utateganyije. Rero ni byiza ko ukurikiza uko muganga bikubwiye cyangwa se health care provider bigusobanuriye, kuko iyo utabikoresheje nk'uko yabikubwiye nta kabuza bikongerera ya mahirwe yo gusama. Rero ni byiza gukurikiza inama muganga yakubwiye kugira ngo ubikoreshe kandi bikugirire umusaruro. Ikintu cy'ingenzi rero tugomba kumenya ahangaha nuko zino emergency contraceptive pills zidakora 100%. Impamvu zidakora 100% biterwa n'ikinini wakoresheje. Urugero turi kuvuga nk'ibi binini bikora mu masaha 3 yonyine, ugasanga ibi binini ubikoresheje ya masaha yarenze. Ibi binini bikoreshwa mu masaha ibinini bikoreshwa mu minsi 3 bigira amasaha 42, hari igihe usanga bikoresheje cya gihe cyarenze. Urumva nubikoresha igihe cyarenze bya binini ntacyo bizaba bikimaze. Ikindi impamvu ibi ngibi nk'uko turi kubivuga bidatanga amahirwe yo kwirinda 100% nuko usanga abantu babifata mu buryo butandukanye. Ugasanga umwe agikoresheje mbere yuko wakora imibonano mpuzabitsina ni byiza, ugasanga undi abikoresheje nyuma yuko cya gihe cyarenze. Birumvikana ntago uzagera kuri bwa buryo wifuje bwo kwirinda inda zitateganijwe.
Indi mpamvu rero ibi binini bidakora 100% ni uko usanga hari igihe umuntu afata ibi binini akabifatana n'indi miti igabanya ubushobozi bw'ibi binini bibuza gusama. Urugero, hari nk'imiti y'igicuri cyangwa se imiti ivura ubwandu bwa virusi itera sida cyangwa se imiti ivura igituntu, ugasanga ukoresheje na bino binini bibuza gusama, kandi ubundi ubwabyo bino binini tuvuze haruguru bigabanya effectiveness cyangwa se bigabanya imikorere ya zino pills, ugasanga n'ubundi wishe imikorere yabyo. nk'uko mu bisobanukiwe birumvikana ko bizarangira usamye bitewe n'uko wabifashe iki kinini ukagifatana n'indi miti ikibuza gukora neza. Ikindi rero tugomba kumenya ngaha cy'ingenzi nuko iyo ufashe iki kinini ukaba wagira ibyago byo kuruka. Hari abantu usanga bafata ibinini bikabagwa nabi bakaruka. Rero iyo urutse wanyweye iki kinini ukaruka, tuvuge mbere y'amasaha 2 ukifata cya kinini ukaruka, ni byiza ko ufata indi doze kuko n'ubundi cya kinini ntabwo kiba cyakageze mu mubiri. Ni byiza ko ushaka kuvugisha uwaguhaye iyo miti cyangwa se ukavugisha muganga wawe ukamubwira igihe wafatiye icyo kinini, ukamubwira n'igihe warukiye cyangwa se igihe wakirukiye. Ibyiza nyine nuko ubimubwira kuko akenshi iyo iki kinini ukirutse bisaba ko ufata indi doze. Ndumva aho ngaho mwabyumvise, ushaka kugifata ukaruka ukagira ngo umubiri wagikoresheje kandi ugasanga muri make ntabwo wirinze. Rero ni byiza ko uhita uvugisha muganga kuko uba ugomba gufata indi doze, cyane cyane igihe urutse mu masaha 2 ufashe cya kinini. Ikindi rero twamenya ahangaha nuko iyo ufashe bya binini ukakomeza kuruka, hari igihe birangira iki kinini bakinyujije hasi cyangwa se bakinyujije mu gitsina kugira ngo kitongera kugera mu gifu ukakiruka. Rero nkuko mubyumva birashoboka cyane. Hari umuntu ufata ibinini rwose ukabona byanze pe, ukabona akomeje kuruka. Rero yakomeje kuruka, dufata ya doze tugatangira tukayinyuza muri vaje cyangwa se tukayinyuza mu gitsina. Reka twibukiranye rero nk'uko twatangiye tubivuga, twavuze yuko hari abantu bavuga ko ibi binini akenshi iyo bikoresheje igihe kirekire bikubuza amahirwe yo gusama cyangwa se bigutera ubugumba. Ahangaha ntabwo ariko bimeze. Ibi binini bikoreshwa nk'ibindi byose byifashishwa mu kuboneza urubyaro. Rero ntabwo ibi binini bibuza gusama, iyo birangije urongera ugasama bisanzwe. Ikindi, hari abantu bibwira ko iyo ufashe ikinini kimwe gishobora kukurinda ukwezi kose cyangwa se igihe cyose, kandi ntabwo ariko bimeze. Ni ukuvuga iki kinini kibuza ovulation kuba gusa cyangwa se kibuza gusohoka kw'intangangore cyangwa se kurekurwa kugira ngo hatabaho gusama. Rero iki kinini gikoreshwa rimwe cyangwa se ya nshuro imwe wagikoresheje wirinda nibwo kigufasha gusa, ikindi gihe bigusaba kwirinda cyangwa se ukifata. Ikindi, hari abantu bavuga ko ibi binini bitera kanseri. Ntabwo ari ibyo nk'uko twabibonye. Ibi binini ubundi bikoreshwa mu kuboneza urubyaro, ahubwo twabonye ko bigabanya amahirwe yo kuba wagira ovarian cancer cyangwa se wagira kanseri y'uturerantanga. Rero ibi binini ahubwo bigabanya amahirwe yo kuba warwara kanseri. Ikindi, ibi binini rwose ntabwo bikuramo inda cyangwa se ntabwo bibuza gusama mu gihe umuntu ubwabyo yarangije gusama. Hari abantu bibwira ko iyo batwite babuze ubundi buryo bakoresha bwo gukuramo inda, ugasanga bari kunywa ibi binini babyiyahuza bibwira ko bibafasha gukuramo inda, kandi siko bimeze kuko ibi binini ntabwo bibuza gusama, ntabwo bikuramo inda, kandi nta nubwo bikuraho ya nda yarangije gusama. Reka turebe rero ngo ni ryari ushaka kwiyambaza ubufasha bwa muganga igihe wakoresheje ibi binini. Impamvu ya mbere ishobora gutuma wiyambaza muganga ni igihe ubona imihango ikurikiyeho itinze. Nk'uko rero twabibonye, ibi binini bihindura menstrual cycle isanzwe, kuko usanga iyo ukunda gukoresha ibi binini bihindagura imihango yawe, ugasanga uyibonye kare cyangwa se uyibonye utinze wirengesheho nk'icyumweru. Rero igihe imihango itinze cyane ukabona
ni urugero ukwezi kurirengeje nta mihango ubona, ahangaha ni ngombwa guhita ujya kwa muganga kugira ngo babashe kuba banagufatira ikizamini barebe ko utwite, kuko nk'uko twabibonye iyo udakoresheje neza iki kinini cyangwa se ukagikoresha igihe cyarenze bikongerera amahirwe yo gusama. Indi mpamvu ishobora gutuma ugana kwa muganga ni igihe ushaka kwipima ugasanga uratwite. Rero igihe usanze utwite ni byiza cyangwa se ni ngombwa ko uhita ugana kwa muganga bakagufasha. Indi mpamvu ishobora gutuma usikinga help nuko ushaka kugira heavy bleeding cyangwa se ukava bikabije, ukabona imihango yawe iraje ariko ije mu buryo budasanzwe, uravuye cyane cyangwa se ugasanga uranavuye atari imihango, ugasanga muri make uvuye cyane bikabije, ni ngombwa ko uhita ugana kwa muganga bakagufasha. Ikindi hari igihe ukoresha buno buryo ukaba utari shuwa neza ko byagufashije kwirinda, ukaba wumva utwite handi ukumva ntutwite. Rero ni byiza buriya ko uhita ujya kwa muganga bakagufasha. Ikindi igihe ukoresheje bino binini ukumva uhora ubabara mu nda, uhora ubabara mu mutwe, uhorana iseseme idashira, ni ngombwa burya ko uhita ujya kwa muganga. Ikindi nuko ushaka kumva mu mabere habaye tenda cyangwa se ukumva harakurya, ni ngombwa ko uhita ujya kwa muganga kugira ngo bagufatire bya bizamini barebe ko hatavuyemo gusama. Rero hari uburyo bwa kabiri tutibanzeho cyangwa se buno buryo bw'ibinini bibuza gusama bikora mu gihe cy'iminsi kugeza kuri 5 byibuze cyangwa se mu masaha 120. Iyi mpamvu rero uburyo tutabwibanzeho nuko buboneka under medical prescription, ni ukuvuga nagushaka kujya ku mufarumasiye ngabe yakikugurisha igihe muganga atakikwandikiye. Rero impamvu tutakibanzeho nuko usanga abantu benshi badakunda kubikoresha cyane, ahubwo ugasanga bari gukoresha bino binini tuzi ku izina rya Revonox, bya bindi bikora mu masaha 72 cyangwa se mu minsi 3. Nibyo twibanzeho cyane kuko usanga abantu benshi ari nabyo bazi, ari nabyo banakoresha, ndetse ari nabyo byoroshe kubibona kurusha uko muganga bikwandikira, ahubwo wowe ubwawe ukaba bibona bikoroheye bitabaye ngombwa cyangwa se bidasabye ko muganga abikwandikira. Rero nizere ko mubisobanukiwe. Ushaka kugira amakuru y'urujijo cyangwa se ushaka kugira ibindi bintu wunguka cyangwa se utekerezaho ubwawe tutavuze muri kiganiro, ni byiza ko utwandikira. Ni byiza ko ubyandika muri komenti kuko turabisoma, tukareba ibyifuzo, tukareba ibitekerezo, tukareba inyunganizi, tukaba twabikoraho ikiganiro cy'ubutaha cyangwa se tukabigusobanura tukagusubiza aho ngaho, ukabasha kubona ibisubizo. Rero byashoka ko tubana utarakoze subscribe, ni byiza ko ukora subscribe kugira ngo nidusora n'ibindi biganiro ubashe kubonera amakuru ku gihe. Byashoka ko ari ubwa mbere udukurikiye, ibuka gukunda ibiganiro byacu ndetse unakore subscribe ubisangize n'abandi. Rero turabakunda cyane, ngiye mwabanye uyu munsi nk'uko mumaze kumenyera, nitwa Janviere, niga ibijyanye n'ubuzima muri kaminuza y'u Rwanda. Ni byiza rero mujye mudukurikira, dukunda kubaha ibiganiro bitandukanye. Byashoka ko wari warabuze amahirwe yo kuba wamenya aho ukura amakuru yizewe, rero ni hano kuri Delph_Olivier, ujye unabishishikariza abandi nabo bambone amakuru yizewe. Rero murakoze, wifuza ko ari cyo tukuganiraho mu kiganiro cy'ubutaha, don't hesitate to contact us, twandikire muri comment ndetse tubibone. Murakoze cyane, mukomeze kugira ubuzima bwiza.